Reka ngushimire kandi nguhe ikaze wowe ukunda ibiganiro byacu kuri Ama Live TV. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro wa YouTube yacu, turagushishikariza gukanda subscribe, ugakanda like, comment ndetse na share. Uyu munsi ikipe ya Rayon Sport yakomeje imyiteguro yo kwitegura igikombe cy'Intwari, aho ifite umukino igomba gukina n'ikipe ya Police Football Club. Uyu munsi abakinnyi bashya bari mu igeragezwa nk'ibisanzwe, bakoze imyitozo, ndetse n'umukinnyi mushya waraye ugeze i Kigali ariwe Asana na Inosa, nawe akaba yakoranye imyitozo n'abandi. Rwose ubona ko ari umusore ufite courage, ubona ko ari umusore ufite imbaraga, ubona ko afite morale. Ntago ari wa mukinnyi waje wenda avuga ngo nta cyizere mfite. Urabona ko no mu kibuga no na movement ze ari umuntu umeze nkaho yifitiye icyizere cyo kuba yabasha gukina neza. Ndetse n'abafana ku kibuga wagiye ubona ko basa nk'abagiye bemera kubera utuntu yagendaga akora dutandukanye, aho mwari mubonye nka centre yatanze nziza cyane yitonze yahise ivamo igitego cy'umutwe. Abenshi bagiye bamuha amashyi cyane, bavuga ati: "Uyu nguyu ni sawa kabisa." Imyitozo rero yakomeje, n'abandi bose bari mu igeragezwa baje barakora, ndetse hari n'abandi bakinnyi babiri bashya baje nabo bivugwa ko bari bamaze iminsi bahari ariko batabashije kugenda bakora imyitozo ngo bagaragare, ariko uyu munsi nabo bahawe umwanya bakaza mu myitozo ya Rayon Sport. Kandi ifite umukino igomba kuzaba ikinamo na Polisi Football Club, ndetse nk'uko perezida wa Rayon Sport yabitangaje kare ubwo yakoraga ikiganiro kuri radiyo imwe, yavuze ko hari umwataka uzaza kuri iki cyumweru. Uwo mwataka akazaba aje guhita asinya, atari umwataka uzaca mu igeragezwa, ndetse avuga ko yuko rwose uno mwataka naza azahita akina n'umukino bafitanye na Polisi. Rero ni ukuvuga ngo ikipe ya Rayon Sport ikomeje imyiteguro myinshi. Abantu benshi bagiye bavuga ngo irasinziriye kuri iri soko, ariko muri iki cyumweru bisa nk'aho ariyo yigaruriye kuvugwa cyane. Bisa nk'aho no mu cyumweru gitaha izakomeza kuvugwa, kuko iki cyumweru ni icya test, ariko icyumweru gitaha izatangira gusinyisha. Muri aba bose ntawe umutoza aravuga ko yamubonyemo ubunararibonye cyangwa nta kintu barabatangazaho. Ni abakinnyi bari gukora imyitozo, bagakora imyitozo, ariko umutoza ntaravuga niba hari abo yashimye. Ndetse yewe n'abafana bo bagenda bavuga ati: "Aba ngaba barakomeye, aba ni beza." Rayon Sport kandi ikomeje ibiganiro na Fad Bayo, umunya-Uganda ukinira Uganda Cranes. Ibiganiro biracyakomeje, baracyagenda baganira, nubwo hari ibintu byinshi batumvikana bijyanye n'amasezerano, aho umwe yifuza gusinya igihe gito, Rayon Sport ikaba itifuza gusinyisha umukinnyi igihe gito cyane. Gusa bikaba bigenda bivugwa ko ari manager w'umukinnyi ugenda unaniza ekipe, mu gihe umukinnyi we ashobora kuba yifuza kuba yaza muri Rayon Sport ndetse akaba yasinya n'icyo gihe Rayon Sport imusaba, ariko biracyagoranye hagati ya manager we ndetse n'ikipe ya Rayon Sport, batarabasha kumvikana. Rayon Sport irakomeza imyitozo yitegura kandi kuzaba ikina Heroes Cup, aho ifitanye umukino na Police Football Club, akaba imyitozo ikomeza ndetse bakomeza kugerageza n'aba bakinnyi bashyashya bafite kugira ngo bazarebe uzabasha kuba yakigaragaza akabasha gusinyishwa. Reka rero mbashimire, mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu ma update agiye atandukanye. Ciao ciao.